Yes, reka mbashimire mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nitwa Emmanuel, twishimire imbere ya kamera dufite Albert Niyonsaba kuri Baraka TV. Emmanuel, twishimire dukunze guhurira kenshi cyane kuri Shiba TV show, akenshi nubwo nakuri ibiganiro bandi kumwe na Albert Niyonsaba. Niyo mpamvu uyu munsi cyangwa se muri uyu mugoroba muri izi saha zishyira saa tatu z'ijoro twakiye inkuru y'akababaro, akaba ariyo tugiye kuganiraho duhumuriza uyu muryango wa Gisele Precious. Ese andi mazina ya Gisele wabo yazi? Ubu cyane nisanzwe amenyeye iryo ngiryo Gisele Precious, twaya tuganira mfata iryo nyine kubera ko twahuriye kuri Instagram turaganira. Niryo nari nabashije gufata gusa nyine nari nakamenye ni ko nguko namufataga Gisele. Twavuga rero ngo umuryango we ukomere kandi wihangane, niko ku isi bigenda, ubuzima burahinguka kandi bukarenga. Uruzima n'uruziga. Ejo twe turimo tuganira n'umusaza, abanyarukire kuri Baraka TV barahasanga ikiganiro cya rutanga rw'amaboko. Aratubwira ngo uruziga, ubuzima n'uruziga, abazimu ngo bajya bahura, ariko kuri Gisele ho ubugingo bwe mu mwami Yesu buzahura n'ubw'abana b'Imana bizera Kristo umwami n'umukiza wabo. Usibye kuri ibyo, Gisele kiri kintu wari umuzoni iki? Gisele kintu nari muzo, yari umukobwa w'umutima, yari umukobwa witonda. Mu by'ukuri nanjye mbonye inkuru ye numva nciye umugongo. Gisele twahuye ishuri imwe, ntabwo twatwara nakagira umugisha wo guhura nawe kenshi kuko twahuye tugiye gukora ikiganiro. Nta zindi nshuro twari twahura cyangwa se ngo tuganire ni izo ngizo, ariko nyine urupfu rwa Gisele rwanshinguye cyane. Ndarwumvise nanjye ndababara pe, ndabyumvise numva ndababaye cyane. Hari noneho ikintu kibabaje ni uko mu muryango we n'ubundi yari yaramaze iminsi apfushije umubyeyi na mukurikiye live streaming, ni igihe gito cyane cyari gishize, gito cyane na mbere gakeya yuko akora iriya video umusaraba. Yari yagiye guherekeza umubyeyi we wita Muhongerwa Leonire. Ubwo niho yakoraga indirimbo y'umusaraba, none asanze nawe aramukurikiye. Ni inkuru ibabaje cyane, ni inkuru y'incamugongo ibabaje, iteje igikuba. Gakeya abana bari kugenda. Ese uri kubona ikintu kiri gutwara abana batoya ari iki? Nyamakuru buriya ntago ndavuga nk'umunyamakuru aka kanya, none ndavuga nk'umwizera mana. Akenshi hari igihe bajya batubwira ngo tugeze mu bihe bigoye, ntitubyitegereze, ukumva ko ibihe bigoye ari uko isi izarimbuka, ukumva ko ibihe bigoye ari uko wenda bya bindi abahanuzi batubwira tutazi nimba ari byo, ko ikibuye kizamanuka kigagwa ku bantu, ukumva nyine ko ari mu ibyo ngibyo. Ariko ibihe turimo byo kugenda tubura abana batoya, abana ukabona umuntu yarageze hahandi atangira kuvuga ati ibyo nakoreye ndi kubisarura, ukihiringa ugakora, ariko wagera hahandi utangiye gusarura ku byo wakoreye, ukajya kubona urapasinze cyangwa se uragiye usezeye isi, bagukundaga nyine bakakubura. Twabibonye ngira ngo ni iminsi mike ishize cyane. Nuko tugenda tuvuga ku bazwi, tukavuga ku bagiye twari dusanzwe tuzi babasebuzi cyangwa se bazwi n'abantu benshi, ariko mu by'ukuri hari n'abandi tuba tuzi bapfuye wenda batamenywe n'abantu benshi. Ariko iyo urebye nyine ubona hari ikibazo urubyiruko ruri kugenda cyane. Ntabwo navuga ngo impamvu yabyo ni iyihe, ntabwo ndi umupfumu ngo ndapfumura ndebe imbere, nta nubwo ndi umuhanuzi, ariko nyine impamvu ni bya bihe bigoye bajya batubwira dusoma mu mabiriya abayizera, ngira ngo niyo mpamvu navuga. Reka tubibutse zimwe mu ndirimbo yari umucuranzi wa gitari, ubundi twe twamumenye yahingutse muri iyi mihanda, umugani wa wa mugabo ahinguka muri iyi mihanda aririmba anacuranga na gitari, cyane cyane yarazi gitari cyane.
yaririmbye indirimbo ya mbere mu myaka inishize ahinguka yahingukiye ku ndirimbo yitwa Inzira zayo akurikizaho indi ndirimbo bita Arampagije akurikiraho indirimbo bita Imbaraga akurikizaho indirimbo bita Niwe akurikizaho indirimbo bita Shima aho yakurikije indi ndirimbo bita Mbega Urukundo Gisele kandi yaririmbye n'igiswahili aravuga ngo nashukuru ndindirimbo ya ubwo yasorejeho asorejeho nubwo hariho n'izindi ariko asorejeho kuzo tuzi yitwa umusaraba ubu akaba buriya umusaraba wose ushirwa nyine ku ahantu bashinguye nagiye ngerageza guhamagara abantu nari nzi bamwe mu nshuti ze za hafi nta numwe uri gufata telefone birumvikanye ne nibihe nyine bigoye burumwe wese yubuze umuvandimwe yubuze inshuti abari agahinda nta numwe ndi kubona kuri telefone ariko aho biza gukunda turaza kumenya amakuru ubu mu by'ukuri hajya arafite abamukurikira benshi haraye bari kwibaza tese azize iki mu minsi yashize nabonye yasezeranye mu murenge yarasezeranye ariko ntiyabanaga n'umugabo Gisele Hello? Je dois au messe neza? Nakomeye. We say wamenye ko Gisele yitabye Imana Gisele precious. Ntago uramenya icyamuhitanye. Okay, sana na makuru nakubazaga nimba ari byo. Yitwa Gideon Mupende ni umunyamakuru kuri Kunyarwanda TV yari inshuti ya Gisele yandika amakuru ya gospel ngira ngo mujya mubibona amakuru ya gospel yose mubona ku Nyarwanda none umugabo uyandika none nandi kugerageza kubaza nagerageje no guhamagara Man Marite nawe yari inshuti y'akadasohoka ariko Man Marite nawe ndabona telefone ye itariho kuko nzi ko bari close cyane abantu bose nagerageje guhamagara bari hafi ya Gisele Precious wenda tubabaze nimba yaba yarigeze kugira uburwayi budasanzwe cyangwa se ikindi kibazo kidasanzwe ariko telefone zabo ntago ziri gucamo wari ugerageje kumfata n'injideo ariko telefone ye n'ubundi ntago Gideon nawe ari kubyumva nkuko nabyumvise urikumva ko adafite amakuru nawe Nanjye nagerageje guhamagara Prince Shumbusho ariko ntabwo ari kuyifata ariko nubwo atari kuyifata ntabwo bivuze yuko amakuru aragenda tugiraho natwe turagenda tubibatangariza yego nyuma y'izi ndirimbo rero nyuma yagiye aca mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye yaciye kuri Flash yaciye kuri kuri televiziyo Rwanda yaciye no ku maradiyo yigenga na gengo cyangwa se narebererwa na leta muri rusange ibyo byose yari umuhanga ariko tubabwira ngo nubwo byagenda ko byagenda kose nuko ntabwo igihangano cyo kizima bakomeze babikurikirane mu buryo bwo guteza umuryango w'imbere no gufata mu mugongo abasigaye ese ba yubonye umukristo yitabye imana bitunguranye gutya kiri umwana agikagenda muri ubu buryo yaramaze no kugera mu ruhando nyarwanda kamenyekana ubyakirute nk'ubu ubyakirute nkawe ni cye kintu uhita utekereza nkanjye ntago ntekereza byinshi kubera ko ndo mu Kristo abantu batabizi babimenye nizera cyangwa se nk'uko nsoma ibyanditswe cyangwa se nk'uko experience mfite imyaka amaze ku isi ntago ndi uruhinja ntago navutse ejo mbona umuntu wavutse none ejo agapfa urikumva amaze iminsi ingahe amaze umunsi umwe wenyine mbona wavutse umwaka agapfa sibyo twebwe nk'abana b'abantu nyine hari ibyo dutekereza hari ibyo twigenera ugapangira ejo hazaza ariko mu Bibiliya handitse ngo wabyawe n'umugore wese azagira ate azapfa n'urwo rupfu rero ahubwo umuntu dukurikiye wese icyo namwifuriza buriya gupfa si ikibazo ahubwo ahugiye nicyo kiba ari ikibazo icyo nakwifuriza rero no guhora weza ubugingo no guhera witunganyije kugira ngo ejo ni isaha n'isaha waba uri uruhinja wenda nuko rutumva waba uri umukambwe waba uri umumama
ikigero cyose waba urimo gimenya kuri umugeni wa Kristo bijye bigufasha nyine guhora woza inzira kuko iyo neje ubundi nyine ushobora kugenda ntago ari igitangaza rwose ushobora kuba wa passing ukagenda umushiki wacu rero atuvuyemo ariko nirihe jambo wagenera umuryango we umuryango we muri rusange ni nk'abanyarwanda dusanzwe duhumurizanya nihangane kandi ukomere Gisele nawe Imana imwakire imwiruko ridashira kandi imirimo yagiye akora igaragarira buri wese ntago twashidikanya cyangwa se ntago twareka guhamya ko Gisele hagiye ari aheza ntago twareka kubihamya reka mbwira umuntu wese udukurikiye wakundaga Gisele gihangane kandi akomeze kugusengera ubugingo bwiwe kugira ngo nyine ajye ahera Ah yes. Bari badukurikiye twabuze amagambo yo kubivuga. Twabuze amagambo yo kubivuga imfuzi baye nyinshi mu gihugu cy'u Rwanda abasenga rwose musengere ubugingo bw'abantu butahe bwejejwe. Kandi kindi buriya nta kiba kitagira impamvu. Hari nabagiye bahanura impfu nyinshi mfuza abahanzi mfuza ibyamamare umwe mu cyamamara aratashye intwari iratashye intwari kazi iratashye ituvuyemo muri rusange ariko dukomere ahubwo umugani wawe dutunganye natwe ubugingo bwacu kugira ngo ubwo tuzaba tugiye aho abadapfa batuye tuzasangwe natwe twejejwe ndese dufite nitike yo guhatura nge niryo yari ndi ku mutima nawe naguha umwanya kuko ijambo rariho abanyarwanda muri rusange bakundaga indirimbo za Gisele abakunda ibihangano byarimbiwe kuramya no guhimbaza imana mu ihanyarwanda wese ndayihanganisha abyo mwarika bakundaga indirimbo Gisele yaririmbaga umutware we ntabwo najyaga amenya amakuru y'umugabo we cyangwa se aho ariko nzi ko yari afite umugabo icyo ntegeze menya nuko baba barabyaye Gisele yari umwana yari afite na mwana yari afite ariko yabonaga n'umugabo gukomeruka basezerana ubwo rero yaba agiye basezeranye mu murenge kuri tariki hafi 3/12/2021 ntabwo mbizi neza ko yaba yaragize ese murakoze cyane yari yarasezeranye ariko yarasezeranye yarasezeranye mu mategeko ariko n'ubundi imbere y'Imana naho yarasezeranye n'imbere y'Imana yasezeranye imbere y'Imana ku itariki 18 kuboza 2021 n'ubundi ntabwo twa ariko na mwana DC yarafite na mwana yarafite Imana imwakiye mu bayo Imana umwiru ukora idashira akindi twamwifuriza murakoze cyane abari badukurikiye mwihangane Imana ibakomeze ikomeze umuryango ikomeze n'abasigaye ikomeze n'umuryango w'umunyarwanda muri rusange kandi wowe udukurikira ukunda gusenga umva ko ibyo nyine abantu batubwira ari byo uje uhora weza ubuzima bwawe cyangwa se ubugingo bwawe kugira ngo nuva mu buzima uzajya ahera murakoze cyane ndabashimira Imana ibaho umugisha